ariko nanone ko Isiraheli ahakwiriye gukoreshwa ingufu nyinshi kugira ngo Isiraheli ireke ingufu ishyira mu biteri gaba kuri Palestine. Umuyobozi wa Loni Antonio Guterres waherukaga gusebera muri UN Security Council azana ya article ya 99 bihugu bikayitera ibyatsi na Amerika ikayitera utwatsi, yongeye kuvuga ko muri iyi nama mu ijambo na nakunze atazacika intege, katazaceceka, katazakura mu ruge, azakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo haboneke ceasefire muri Israel. Ntabwo Israel ifite intege nke nka Hamas, ubibaze mu ngufu, one on one Israel irakomeye kurusha Hamas, ariko Hamas ifite resistance ikomeye cyane ku buryo bajya kuri front bagahangana bakagira intambara, intambara ya gisirikare dusanzwe tuzi. Reka tubasuhuze kandi tubahe ikaze nshuti bakunzi bankuye muri Yves Official, tubashimira kuba muharimo dukurikira natwe tubatwaje twitabye. Yves karibu cyane. Ndagushimiye cyane amakuru. Amakuru ni meza. Ejo ntabwo twabonanye. Ejo ntabwo twabonanye kubera situation. Kubera za gahunda. Kubera za gahunda. Wayazanye se? Wayazanye. Ejo ntabwo twabonetse. Wayazanye. Amakuru, amafaranga, amata, amaki. Amafaranga. Amafaranga se muri iki gihe. Ariko mbyibutse ko hari hano ari wagiye amata, haba amata aryoshye kandi. Amata agenda abura. Ndabona waje umeze neza ariko Steve. Nabuzwa n'iki? Reka nkwibe umugono rero tutaragenda. Nkubwire ahantu heza ho gusohokera. Ni heza. Nk'abantu baba batekereza kujya muri parike y'Akagera cyangwa se ugiye muri Tanzania, mbibutse ko Iburasirazuba ariho hantu hambere mu Rwanda haba ihene ziragirwa ku misozi, ni ukuvuga ziryoshye. Mu Burasirazuba? Noneho nugera ahantu hitwa Ikabarondo, ubundi ni muri kimwe cya kabiri cy'urugendo rugana Tanzania n'urujya i Kigali, ahantu bita mu Kagera Neighbors, kaboko k'iburyo rwose uri hafi kugera utaragera ku muhanda ujya muri parike. Aho hantu hari hoteli nziza cyane yitwa Kagera Neighbors, ariko urwinjiriro rwayo hasanga inyama, uhasanga ibyo kurya byinshi, ushobora no kwita ukomezanya. Ku bantu baba bagiye nko muri parike bashobora kubafasha gusura, babaha amamodoka, babafasha gusura ndetse n'ibyo mwitwaza byo kurya no kunywa, barabahereza amasnacks meza cyane. Ariko nkagushimira chapati yaho yihariye, imaze gutwara ibihembo niba ntibeshye bibiri mu ma expo, chapati nziza cyane kandi nini, ndetse bakatunga n'ababarista beza cyane. Niho hantu nabonye umubarista w'umukobwa. Ni ahantu ushobora no kuruhukira, hari amacumbi ushobora kujyamo rwose ukiryamira ukamererwa neza cyane. Ubwo ugeze aho ngaho ushobora kugira gutya, ukabahamagara kuri 07788 81 35 066, ubundi rwose bakaguhereza serivisi nziza cyane, ibintu bikaba bimeze neza cyane. Ubwo no ku bantu b'abanyarwanda muba hanze kenshi muza mu Rwanda mushaka gusura parike, mushaka kuruhukira ahantu hari natire, abo bantu barabibafasha ameze neza cyane. Ku bashaka computer inshyashya izakoze amaccessoires yazo n'ibindi, ndacyababwira ko muri SPTech niho hantu hambere ibyo ngibyo ushobora kubibona mu buryo bwiza kandi ku giciro gito cyane. Nabo bahamagare kuri 07788 81 85 48 ibintu byose bigende neza. Nk'ibyo umugono noneho twagenda. Urakoze cyane. Ejo ntabwo twakoze. Nde narakoze ariko. Yego ejo ntabwo twabonanye, reka bigore gutyo. Ejo ntabwo twabonanye, na yahe makuru ejo naba narahombye nk'umuntu utarabashije kureba. Ubwo ejo iyo tuza guhura ariko n'ubundi turabiganiraho n'ubinyemerera. Twari kwitsa cyane ku kuba mu ijoro ryo kuwa gatanu mu bihugu 15 byari muri UN Security Council. Ibihugu 13 byatoye bishyigikiye ko intambara yo muri Israel ihagarara. Igihugu kimwe ari cyo Bwongereza kirifata, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitora ko intambara ikomeza.
Amerika kandi yego ni ibintu byababaje benshi mu bategetsi bari bahari benshi bavuza amagambo mabi cyane na n'uyu munsi biracyakomeza ndetse biracyari no kugaruka muri Doha Forum n'ubu ngubu bari kubivugaho navuga ngo niyo nkuru yamiraga izindi niyo dushaka ejo nicyo kintu twari kuganiraho the whole day kuki sa Amerika ariyo yavuze ko intambara ikomeza ubwo twinjiye mu kiganiro bitwaye ikize kuko urumva aha ngaha ndazana na dispute nyinshi cyane zanje n'impaka Amerika mu minsi yashize twari turi kuyireba ibihugu by'amahanga bihanze amaso niwe ki ugomba gufasha kugira ngo iyi ntambara ihoshe ubona ko nibihugu byose biravuga ngo Biden wabwiye Netanyahu ariko iyi ntambara none nibo batoye ngo intambara ikomeza ubundi ubuhari kizere cyuko Amerika ishobora kuza basi kumva Roni kuko uri kugira abahure bari bahamagawe na SG cyangwa se umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres akoresheje article 99 ubundi idakoreshwa kenshi mu mateka y'isi iri article yari imaze gukoreshwa inshuro enye bwa nyuma yahirukaga gukoreshwa muri 71 wowe utaravuka sibyo rero abantu badatekerezaga bati nyuma y'ibimaze iminsi biba byanze bikunze Amerika yabonye uburyo yahindura ndetse bamwe batekerezaga ku magambo amaze iminsi akoreshwa n'abategetsi ba Amerika asa nkanenga Isiraheli ku bikorwa bimwe na bimwe abantu bakagira icyizere cy'uko bishoboka cyane ko hari ikintu cyahinduka hariya ko Amerika yaza ifite ikindi kintu yego bageze hariya iri article icyo yemerera umuyobozi wa Roni no kuba yabereka crise cyangwa se ibibazo nyine ikibazo gishobora kugonga isi gihari none hakaba bagashaka uburyo bagita koringa mbere y'igihe nawe yaberekaga ko ibiri kubera muri Palestine biri kugana muri humanitarian danger bageze hariya igihugu cyitwa United Arab Emirates Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu nizo zahise ziproposa draft yo gutorera ceasefire nk'uko bisanzwe buriya ikintu cyose hariya gishobora guproposwa n'umunyamuryango barangiza bakagitorera yego ibihugu bitora kwa kundi nkubwiye 13 bitora ko intambara igomba guhagarara abongereza barifata Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitora ko intambara igomba gukomeza imbwirwa ruhame zahavugiwe zihinduka umuriro ndahera ku cyumba jije uvuga ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashingiye kuki wenda mbere yo kugara ku by'abandi bagiye bavuga bari barawe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zireguye zikoresheje ingingo nk'eshatu ariko reka nite kuri ebyiri cyane bo bavuga yuko iyo baramuka batoye iriya ceasefire byari kuba ari ukugambanira Isiraheli kuko bashinja akanama k'umutekano ka Roni intege nke mu buryo bubiri akanama k'umutekano ka Roni ngo ntabwo kigeze kabasha kunenga ne gukondana ibitero bya Hamas byo ku itariki 7 z'ukwezi kwa 10 bagasanga iyo ceasefire kwaba ari nk'igihembo gihawe Hamas ndetse Hamas ikaba yakomeza kwiriyogana izinga ikagenda ikora ibikorwa bitandukanye bibangamira Isiraheli yego icya kabiri bavuga yuko kariya kanama gasa nk'agahengama ne kagahengamira kuri Palestine ko katari ibintu byako bidafite balance hariya abakuru b'ibihugu benshi bahise barangwa n'umujinya batangira kuvuga amagambo akomeye umwe mu bavuze bwa mbere ni Riyad Mansour ahagarariye Palestine muri Roni Riyad Mansour yavuze ko bibabaje ndetse ko ari umunsi w'umukara mu mateka yabo avuga ko ibihugu kutifatanya na Palestine nyine yabifata nk'ubugoma ari gukomeza gushyigikira ubwicanyi buri kubera hariya Uburusiya nabwo bunenga kiriya cyemezo ko Amerika iri gucukurira imva abanyapalestine ndetse ko mu bo iri kwica rwose idasperinga cyangwa se itababarira abana mu bandi bavuze ibyo nakita ijambo rikomeye
harimo Turukiya yo isanga amategeko yahariya agomba no guhinduka byumwe hariko agenga UN Security Council ntabwo Turukiya yumva buryo igihugu kimwe gishobora kuvetoing cyangwa se kugira veto over ibintu biza kugira ingaruka ku bantu benshi ariko igihugu kimwe kikabivangira nuko Turukiya bisanga isanga ibyiza urubuko haba impinduka muri UN Security Council Turukiya niki bitekereza nyuma ya Turukiya ikindi navuga cyatunguranye ni ibihugu nk'ubufaransa gisanzwe ari umwambari wa Israheli na Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyanenze iyo veto y'Abanyamerika ibihugu byinshi byari bihari ndetse nkabwira abantu ko mbere yuko United Arab Emirates zana iriya draft yari yatse signature mu bihugu bisaga ijana mwisi rero abasazibonaga gute eh yazibonaga gute zo signature ubwo ni nko kubaza ibihugu nimba bibashyigikiye ah okay eh nuko nguko ibintu bimeze ubu bihugu ijana byo byari bishyigikiye United Arab Emirates yo yavugaga yuko ifite ibihugu bigera kwijana bishyigikiye ko habaho ceasefire kandi ko yabanje kubikonsulita twibutse abantu ko Loni yemera ibihugu 193 no kuvuga ngo ntabwo United Arab Emirates yari yakonsulisa ibihugu byinshi byose ariko ibyo yari yakonsulisa byarimo ijana ibirenga ijana byemera icyo kintu sibyo aho dukomeje ubwo ku mpamvu Amerika yanze iriya ceasefire ariko nge noneho hari indi mbona nka yive nkuye mu rugi ino UN Security Council meeting nakita idasanzwe yabaye nyuma y'umunsi umwe reka mvuge ibiri Vladimir Putin perezida w'u Burusiya avuye mu rugendo rudasanzwe muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ndetse no muri Arabia Saudite nyuma yaho yakiriye perezida wa Iran Ibrahim Raisi nge mu mboni zanjye mbona Amerika yari imaze iminsi none yaratangiye kunenga Isiraheli mu ruhame abanyapolitike b'Abanyamerika bakanenga Isiraheli bakerekana ko hari ibyo iri kurengera mu bitandukanye n'uko byabanje mbona hariya yari birebye ikabona ko iriya resolution cyangwa se iriya draft atari ya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ahubwo ari y'u Burusiya nkayibona ko iza kwemera proposal ivuye hariya yari kubisa nk'itsinzwe n'u Burusiya kandi bumaze iminsi muri move mu burasirazuba bwo hagati Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitarasobanukirwa neza nkabona biri mu mpamvu zatumye bitunguranye Amerika yongera kwanga iriya draft ndabibonamo kuba ikiri gucayura neza ibyo Putin yari arimo hariya ndetse n'ahazaza hino ntambara ya Isiraheli na Palestine iyo ni inyongera mbona ku mpamvu Amerika yatekerejeho iyi veto ya Amerika yonyine ubwayo yive ntabwo ishobora kuzambya intambara cyane kuko nabonye minisitiri w'ingabo muri Israel we yayishimiye anashimira abanyamerika rwose kuri iyo veto yabo ko ari inshuti ziri realistic zitekereza neza ndetse zafashe icyemezo kiboneye inshuti mu bandi bihe byose inshuti magara nk'uzi Hey. Hanyuma rero hakaba namakuru ariko by the way hari kindi ejo nabonye nubwo hari imyigaragambyo ejo yabaye muri mu Bwongereza. Yego. Imyigaragambyo by'abantu bavuga ko bari ku ruhande rwa Palestine. Mu majwi nabumvaga muri mu binyamakuru umvaga muri video bari kugenda buzuye imihanda bari kugenda basubira mu ijambo rimwe ceasefire now agahenge ni kubahirizwe no ni mu bihugu byinshi abantu benshi batunguwe no kubira ceasefire itaremewe bamwe bati nyine nitike yo gukomeza kumena amaraso muri Palestine akumenyesha ko kugeza ubu 2018 by'abapfuye biri kwiyongera harimo ibirenga bitandatu bitazwi aho irengero
hari abarenga 40,000 n'abakomeretse bakavuga ko 30% by'abaturage batuye hariya badashonje bikomeye. Kimwe cya kabiri cy'inzu zo guturwamo cyarasengwa, nta hantu na hamwe hari sefu, ahantu hose ni ibibazo. Abo rero nabareba ibyo ngibyo nyine bagasanga ceasefire ikenewe kugira ngo ibyo bintu bigabanyuke. None bigaragambye ko biyongera na ceasefire ntiyemerwe, abigaragambye baragabanyuka, ubona bamwe barabirambiwe, bamwe barabirambiwe ahandi leta zaba crackinze dawuni. Ubona ko nko mu Bufaransa bawutirowinze itegeko ryemera kwigaragambya abantu bashyigikiye Palestine. Hari amakuru avuga ko umuvugizi wa Al-Qassad Brigade yaba yarashwe, aya makuru niyo? Bamwita Abu Obaida, ni amakuru yatangajwe na Al-Qassad. Ni iki? Ni ya brigade, ni ishami rya gisirikare rya Hamas. Ishami rya gisirikare rya Hamas, uwo muvugizi bamwita Abu Obaida. Ababivuga byatangajwe kuri Telegram meme na Twitter ya Mossad ishinzwe ubutasi muri Israheli, nibo babitangaje ku munsi w'ejo. Rero igituma ntekereza ko ibyo bavuga bishobora kuba atari ukubeshya, bishobora kugira ukuri, witegereje kuri Telegram ya Al-Qassad na Hamas, ukareba n'izindi mbuga nkoranyambaga zabo, amashusho aheruka y'uyu mugabo, ubundi ni umugabo azwiho bakunda kumwita faceless speaker. Kubera yuko isura ye arayihisha cyane, aba yambaye ibintu by'ibiremba mu maso no mu mutwe. Aheruka kugaragara rero mu kwezi kwa 11 ku itariki 21. Yego. Hashize igihe kinini atagaragara, ubu ari gukoresha inyandiko cyane. Rero bikavugwa yuko ngo bamurasiye kandi Yunus, Isiraheli irarenga ikanavuga ibitaro yagiye kuvurirwamo, ariko ngo abarwanyi ba Hamas nyine bahita bajya kubirinda ku rwego nta wundi muntu ushobora kwinjiramo. Naho ngaho ni ibintu njye nta verifiye ndi hano, ariko nibwira ko bashobora kuba batabeshya, ukurikije ko ubusanzwe ntabwo akunda kuvugisha inyandiko, akunda kuvugisha amashusho. None amaze iminsi nta mashusho ari gukoresha. Ubwo se we ntabwo yari afite uburinzi bukomeye nk'umuntu uzi kahigwa? Uburinzi ubu bufite, ariko ibihigwa n'ukomeye nawe aba afite ibitero bikomeye. None umuntu uri kurwanira iwawe bwo ntabwo buri sefu cyane buryo. Abandi bayobozi ba Hamas se ko bahunze, kuki we yasigaye? We urumva n'umuvugizi w'ishami rya gisirikare bari kuri tere, ntabwo ari bose reka. Buriya na Yahya Sinwar aba muri Palestine, ntabwo abayobozi ba Hamas bose bari hanze. Bamwe bari muri Qatar, abandi bari muri Turukiya, abandi bari muri Arabia Saudite idakunda kubyemera, abandi bari muri Irani no muri Israheli. Ariko iyi ntambara uko yumvikana ntijyaba byumvikana ko Hamas nta resistance yo kurwana na ntoyo ifite, nk'abantu baba bari kuri fronti bahanganya na IDF bo bakaba bihishe mu myobo. Hamas ubivuze abantu baguseka, ariko Hamas ifite resistance ahubwo inakomeye. Hamas ifite resistance ikomeye. Iyo urebye imbaraga Israheli yazanye na n'uyu munsi ikaba itarabasha gukontorora ahantu 100%, uhindi ikagenda yerekana ibimenyetso uko ifite icyizere cy'uko bishoboka biri hafi, bikwereka resistance ikomeye ya Hamas. Reba uburyo byagenze mu majyaruguru ya Gaza, urebe uyu munsi intambara ikomereje mu majyepfo, kandi Yunus nuko, ndetse na West Bank twibwiraga ko izaba safe, naho ibintu birakomeje. Mugoroba hapfuye abantu barenga 10, sibyo? Isiraheli hagaragaye amatanki n'amaborduza menshi amanuka yerekezayo. Ntabwo Isiraheli ifite intege nke nka Hamas, ubibaze mu ngufu 1-on-1 Isiraheli irakomeye kurusha Hamas, ariko Hamas ifite resistance ikomeye cyane, ku buryo bajya kuri front bagahangana bakagira intambara. Intambara ya gisirikare dusanzwe tuzi, ugiye nko kurwanda n'intare wowe nta wayijya imbere ngo murwane, ariko wikinze ku gikuta wayikubita ubuhiri niyo utayica ukayivuna ijanja. Iyo urwanda n'umuntu ukurusha ingufu mu mayeri ya gisirikare, ntabwo mutezanya umutegeza agatuza, ni ugucengana. Na bya bindi uzacunge kera tugikina umupira wa karere wo muri karitsiye, umuntu mutanganya itako ntabwo mwafunganaga.
wajya gubikinisha se akaguruka gacomoka ubikinishije ariko ushobora kumwegera ukamucenga akagwa nuko nguko bigenda okay Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika zohereje ibifaru 12400 muri Isirayeli byaba bisobanuye aho bahagaze muri ya veto yabo nacyo ni igisobanuro cyo kuba bari inyuma ya Isirayeli cyane ariko igikomeye muri byo n'uburyo byoherejwe ubundi itegeko nshinga rya Amerika iyo bagiye gutanga support nk'iyo ngiyo ikomeye bagena ko Congress ibanza kubiganiraho no gusobanurirwa impamvu ariko ni icyemezo cyafatiwe bukuru bakoresha nibagiwe itegeko bakoresheje ry'ibihe bidasanzwe emergency nk'ari emergency support nyine no bufasha bukomeye rero bari gutanga rero ibindi bihugu byinshi byabiyamaganye bivuga ati muroheriza ibifaru 12400 tagira ngo ni 1400 ibifaru 12400 ibyo ni ukurushaho kwicisha abanya Palestine ariko nanone abandi bakabibona nk'igisobanuro cyabye abindi Hamas maze iminsi ivuga byuko buri munsi nibudi twika ibifaru 100 bya Isiraheli hari n'iminsi yigambye ko yatwitse ibirenga 100 ku munsi umwe rero bamwe bakabavuga ati Isiraheli nubwikomeye ibisasu biri kugabanyuka ibifaru biri kugabanyuka noneho ankosama atangiye kohereza ibindi ubwo se ntambara ikaza kumera gute barohereza ibifaru mu gihe abandi bafite amajwi ya ceasefire ibyangiritse tumaze kubirondora uko bingana intambara ntisubiye ububisi gusubira ububisi intambara ngiye mvuga ko itaratangira abwira atari kandi iri kuba baracyari kwishyushya kandi abantu bamaze gupfa 18,000 watubwiraga baracyari kwishyushya hazabirutiye intambara izaba intambara ari uko yamaze kwaguka neza yagiyemo ibindi bihugu ngo Hamas ubwayo ntabwo ari umutamire rega ni ngufu ari Isiraheli ikoresha irabiswe idahanganye na Hamas gusa kandi ubirebye ubona ko intambara yatangiye kwagukira ahandi ku ruhande hirya za Hamas ikisigaje none no kuza yegera Palestine na Isiraheli ariko ku rundi ruhande ino ntambara ifite udushami ifite utubranche hirya nkutuhe Siria Yemen Iraq hazaniyongeraho n'ibindi bihugu za Venezuela bizajyaho n'ibindi yego abahuti bakomeje kurasa amato aca mu nyaje tukura Isirayeli ntabwo yaba iri kugana habi nahoze mbona umuvugizi wabo w'igisirikare ababwira ko bazarasa ubwato bwose buzaza bugiye muri Isirayeli bati twebwe ubwato tuzihanganira nubuzanye ubufasha bujya muri Gaza gusa ariko undi bwose tuzaburasa uretse amato bashimuse mu minsi yashize muri no minsi ba barasha ndi mato abiri ndetse ubu tuvugana ubufaransa burigamba ko bwaburijemo drone zabo ebyiri zari zigiye kurasa amato nyine ko bwahanuye drone zabo ebyiri zari zigiye kurasa amato y'abafaransa y'igisirikare ari mu nyanja itukura nimwe ndakubwiraga ngo intambara hirya yarimye amabranche ariko atari kurwanira kuri teraho yatangiriye ni nko kuvuga ngo abahuthi bari kurwana ku ruhande rwa Palestine ariko ku gice kitari Palestine rero abahuthi ntabwo mbabonamo nka menace ikomeye kuri Isiraheli kuko bari kure yayo kuyirasaho byasaba gukoresha amamisire ya kure y'amarokete ya kure kandi byo mwakiriya kirere kiri mu bwirinzi bukomeye ndetse sometimes ziba zigomba guca mu kirere cya Arabia Saudite nubwo na Isiraheli muri no minsi bongeye gutangira kurebana nabi ariko ntabwo iraba menace ikomeye yatuma ibitero biva ku butaka bwayo bijya muri Isiraheli abwo ari ahantu ndahabonera nk'ahantu abahuthi bazahanganira n'ibindi bihugu Leta Zunze Ubumwe za Amerika abafaransa abongereza n'abandi cyo koza Isiraheli ikaba yavuze ko ngo niba isi yarananiwe kurandura abahuthi bo bagiye kubyikorera niko igisirikare cya Isiraheli kibitangaza hari ibihano byasabwe na minisitiri w'intebe wa Palestine Mohamed Shtaye izina rye niba ndivuze neza yitwa Mohamed Shtaye yasabye ibihano yabisabye mu gitondo cy'uyu munsi ari i Doha mu kitwa Doha Forum iyo Doha Forum ni muri Qatar ni inama nakitangaruka mwaka ihuza abakomeye ngo baganire ku cyerekezo cy'isi barebe ibibazo bihari babirebera ibisubizo ikunze gunyine gushingira ku biganiro
Iyi nama uretse abakuru b'ibihugu yiganjemo abo mu bihugu by'Abarabu irimo n'umuyobozi wa Loni Antonio Guterres. Duhereyeho kuri Mohammed uyu wo muri Palestine we yavuze yuko Isiraheli iri kwitwara kandi bari kwifata nk'iri hejuru y'amategeko. Ariko ko bibabaje cyane kuba no mu mategeko igaragara nk'iri hejuru harimo international humanitarian law. Ibyo rero bigahinduka ikibazo bigahinduka ikintu kibabaza abanya Palestine ndetse n'abanya Qatar ndetse n'ibindi bihugu. Ministri w'intebe wa Qatar uyu muvandimwe wa Watani banitiranwa nawe ni Sheikh. Sheikh Tani nawe yongeye gusubiramo ko intambara yo muri Israel na Palestine ari ikimenyetso cy'ibyago byagwiriye akarere ko mu burasirazuba bwo hagati, ariko nanone ko Israel hakwiriye gukoreshwa ingufu nyinshi kugira ngo Israel ireke ingufu ishyira mu biteri gaba kuri Palestine. Umuyobozi wa Loni Antonio Guterres waherukaga gusebera muri UN Security Council azana ya article ya 99 bihugu bikayitera ibyatsi na Amerika ikayitera utwatsi, yongeye kuvuga ko muri iyi nama mu ijambo na nakunze atazacika intege katazaceceka katazakura mu ruge azakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo haboneke ceasefire muri Israel. Yego. Uraduhaga take away rero. Aga take away tugusaba. Hari ubwashize hari intambara wavugaga yabiri gututumba ku mipaka ya Venezuela na kandi gace ntibuka. Venezuela na Guyana. Na Guyana. Ibyaho byaje kurangira bite? Kugeza ubu ngubu navuga ko byambyite gute. Amerika nayo yatangiye kohereza support ya Guyana. Ukumva? Yego. Iby'intambara nta ntambara irahaba rwose. Ni barapfa gace kitwa Esequibo na gace gakize kuri peteroli. Ariko abo muri Guyana bakomeza kohereza intwaro hafi n'umupaka na Venezuela. Ntabwo intambara iraba. Hari n'ibitangazamakuru nabonye avuga ko intambara yaba yatangiye, ariko ya nta ntambara iratangira. Ariko abo muri Guyana yashoboka cyane. Yashoboka cyane ko Amerika yamaze gutangaza ko ibashyigikiye kandi ko izatanga ubufasha burimo n'ubwa gisirikare. Kandi Amerika ni igihugu gisanzwe cyangana na perezida wa Venezuela Nicolas Maduro, barazirana cyane. Uyu nawe akaba inshuti y'Uburusiya. Ni ibintu bishobora gutuma rero hariya ibintu birushaho kugenda biba bibi cyane cyangwa se biba bibi kurushaho. Iyo ngira mu tsitangiye haba ari ahandi nyine ikomereje nyuma y'ahandi twabonaga ino ntambara ya Israel na Palestine igenda igaba amashami cyangwa se ifata impu zitandukanye. Tukabihuza dute se muri Venezuela muri Israel? Kubihuza nuko kuva hatangira intambara yo muri Ukraine n'Uburusiya ubona ko hari intambara nyinshi zagiye ziba zimeze nko kudevia concentration ya Amerika n'abambari bayo mu ntambara ya Ukraine. Rero igituma mise mpuza ni ya Palestine nuko ari iheruka kuba ikintu kinini cya devier iriya ntambara ya cya devier attention ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Abongereza, Abafaransa n'indi bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. N'iriya ya Venezuela niba bizaba the same thing. Nawe uzasanga ibihugu bishyigikiye Urusiya bishyigikiye Venezuela n'ibishyigikiye Amerika bishyigikiye Venezuela bishyigikiye Guyana. Nibishobora no kuzatuma nyine hagira igice gito cy'amaso yarebaga uburasirazuba bwo hagati azaba agiye kureba muri Amerika. Nonoke tubona ko intambara zizaba zitangiye kujya ku migabane yose. Usanga Uburusiya na Amerika n'Abafaransa cyangwa se Uburusiya n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bahanganiye muri Afurika, bave muri Afurika bajye guhanganira muri Aziya, ndetse Aziya bishobora no kuzakomereza Tayiwani, none bajye muri Amerika Latine bari n'i Burayi. Ukunda ko ahantu hose intambara izaba iri kugenda ihakarira kandi ihakomereza. Yego. Ubwo muri tekawe ubwo ntitwabura gusoza tubwiye abantu ko mu gace ka Khan Yunis niho ibintu bikomeye cyane. Niho Israel iri gushyira ingufu cyane, ikavuga ko ariho hari ibirindiro
bya Hamas biruta ibindi ko bagamije kugenda babisenya ubwo hakaba harimo nyine no kuba ahanga hariho bavuga hatuye abayobozi batandukanye ba Hamas bakiba muri Palestine akaba ariho navuga intambara ikomereje ubwo wenda twabisoza gutyo noneho tukaza gusubira mu bindi biganiro urakoze cyane reka tubushimire reka tubashimire namwe mwari mudukurikiye muri iki kiganiro nk'ibisanzwe tubashimira umwanya wanyu bamufashe mu kudukurikira makuru n'ibiganiro tubagezaho narivuga neza Jonathan mugira ibihe byiza